Ati kunda ubujya wananga urinanga ndi umuntu kandi uri umungo ndi umuntu nakurambuye ku gishushu kwa kabagona mwenda ibishwi n'ibinyoni bishaka kuzakunya hejuru. Ukunda uvuge nibwira abahungu ibigwi n'imyato ya Rwanyonga ewe. Yaraje Rwanyonga rwa Nikeko na Rwangotanya ati ndi inshuti ya Rwabugi kuri Nyakarengo nabyaje akarambara ya Karemere Gakinyundo. Ati ndi moka wamba bagome mu gitondo akazabambura ingoma nkazabashebuja bakari ingana inyundo ewe. Atarega burya ndi ngugu ndi ngunda ndi ngurube yarubonye warubonye ntarubora rubarirwa n'umwanzi umukunzi akazaje gusuhuza. Ati ndisakirikiye ku rusenge ndi ya Rugema ndongozi isokuru ningasaba isokuruza nisangano sere. Maze Rwanyonga atuwambara n'uwambonye kukaniga kugarije imikwajya hariya kwa Cyoyina ngwiye. Ati nafurumbanya batatu wa gatandatu mugira impambi by'intwari itabura intwaro kiwamba nayo igarurira ikibanda amacuma agomba kwiyegereza umubiri. Ati umweto wanjye kinani ingimbi cyamugumana mugumira inzovu zawugiriye ikibanga mu kinyaga ndanganda wunanura naraje nkwita ikotaniro ndibushaku narutambukana maraba ibitugu byigurana imigini itumunda ndifashe ku kigenda. Nariteye se barangirana mu nkingi na Nyamirango maze munywesha maze amata atabaye make mu Rwanda si yewe Rwahugiri. Rwabugira atarega Rwanyonga burya urashaka indi nshuti kuko inshuti imwe ntikiza umugabo. Rwanyonga atarega ndabizi Rwabugiri n'ubundi ntawakugiramo inshuti ngo yiringire ko afite inshuti y'umugabo nawe ubugabo buterwa n'abandi. Ati ubu ni inshuti ngira kandi ingana ni data mwuga bwa mbere wambyaye akandera akangaragaza mu ruhame mu ruhanga rw'abagabo. Ati na n'ubu ijambo mvuga n'amatwara mfite nk'abari we nyakesha se Rwahugiri. Rwanyonga atewe Rwabugiriwe burya uri umugabe ndi umugabo kandi uri umwami ndi umwana ariko twaganye twarwanye kandi n'ubundi amaherezo tuzarwana. Rwabugira tugize ngo iki Rwanyonga we. Rwanyonga atigize ngo uri umugabe ndi umugabo kandi uri umwami ndi umwana ariko twanganye twarwanye. Aterega Rwabugiri uretse kugutinyira ubwami bwawe nta bundi butwara undusha kutandusa kurasa no kubonesha ntundushe kuzazibugira kandi ntundushe kugenda imbere y'umutwe mu ngabo se Rwahugiri. Rwabugira atese Rwanyonga urashaka kunzungura ewe. Rwanyonga ati Rwabugiri wimbaza menshi sindi kurogota kuko sinarozwe. Iyo mbishaka imbere yanjye nturi umugabo uri mwitamira kuri njye. Ati iyo mbishaka mba nabigize cyangwa se nkareka abagore baguteraga bakakwica sinkurwanire ngo ngutsindire. Rwabugira ati wansindende Rwanyonga Rwanyonga atese Rwabugira uribagiwe ndinde nakwibutsa. Ati wibagiwe hariya kukaniga kugariga imikwege kwa Cyoyina ngwije. Nafurumbanye batatu wa gatandatu mugira impamba iby'intwari itabura intwaro kibamba nayigaruye ikibanda amacuma agomba kwegereza umubiri. Kuri ngingo na runyana nahamburiye abagore abagabo babo barandebera. Ati nisha nyirangore umwami arangororera nica nyiramabugu umwami aramvuganisha yewe Rwamugi. Ati mbe Rwabugiri atawamvugishirije ko numva inyota igiye kuzamfata none ntiwampa inzoga nkinywera. Rwabugira ati mbe Rwanyonga koko nawe ubaye umugabo bigeze igihe utinyuka kunyaka inzoga ese urabona naguha nzoga kiwa marasi yewe Rwanyonga wi. Rwanyonga tusire kumba amazi mugezi kuko navuka sinanyoye amazi mugezi umva inzoga y'abagabo yumva yose ndayinywa nyimahe nubona ndayimaze umenye ko ndi umwana koko. Rwabugira ati Rwanyonga nukukurebera inzoga y'abana nguhaye inzoga y'abagabo ntiwayimara. Rwanyonga ati Rwabugira ntukansuzugura akageni kangana gatyo. Maze Rwanyonga maze Rwabugiri barahize rubuze gica bararebana ingwe ntawishimiye undi bose umwe aravuga ati ndi intwari undi ati ndi intwari ariko Rwabugira akarusha Rwanyonga ubugome kandi akaba umurushe yaramurusha n'igihagararo kuko yari umwami yubashwe na buri wese. Rwanyonga rero ibyo ntiyabitinyaga yaramubwiraga ati Rwabugiri burya ntukandebe ngo ugire ngo ndagafu kivugwa rimwe. Ati burya ndisakirikira ku rusenge ndiye rugema ndongozi isokuru rigasaba isokuruza n'isangano burya ndi ingugu ndi ingunda uwa yarubonye ndi ingurube yarubonye warubonye nta rubara ahubwo arubarirwa n'umwanzi umukunzi akaza aje gusumuza. Maze Rwabugiri ahamagaye umugaragu we ati mbe wumva wumvishe undi ngo numvishe data muryango ese ubwo mvishe ngize ngo iki bugize ngo nindebe inzoga nziza y'umuzigizigi umuziga ry'imizavugisha umwuga amagambure gishire mu gacuma keza cy'imvura wakwiye igisaka cyangwa ugunda mu nyaga. Maze ngo nyihe Rwanyonga yewe. Maze inzoga barayizanye Rwanyonga arebye agacuma asanga kuzuye amahagiro ntiyashoboraga kuyisoma ngo ayimare. Atumva rero Rwabugiri umbabariye kandi nanjye ndakubabariye nkumeneye umumuna byakubabaza ariko iwacu ntitunywera mu mimuna kabe gacyo ushire mu kabindi we. Maze Rwabugiri abwiye umugaragu we wumva ati mbe wumva wumvishe undi ngo numvishe databuja ngo ese ubwo mvishe ngize ngo iki ngo ugize ngo nindebe akabindi gaterurwa n'abasore babiri ngashire ku rugata rw'imidende rumwe bakwiye igisaka cyangwa inguna mu nyaga maze ngiyo nzoga nyihe Rwanyonga yewe. Maze hari inzoga barayizanye bayigejeje ku rugata rw'imidende. Arayirebye Rwanyonga asanga inzoga ntibira arebye urugata asanga rwuje amahagira atewe Rwabugiri. Ruriya rugata ntabwo iwacu turunyweraho, fata uruhembe rw'umuheto ukome hasi ku itaka, araboneka urugata rwa Gihanga cyahanze inka n'ingoma. Ati kandi ushaka umugaragu uzi kumva inzoga, abanze yumve ko inzoga inkwiye. Inzoga bayikwiye ku rugata rw'imidende, bayiteka hasi ku itaka, maze Rwabugiri ahamagaye Kiniga amazi cya Sebatenda, Kiniga amazi mwana wa Sebatenda, ngwino wumve iyi nzoga. Aragiye Kiniga amazi cya Sebatenda, Rwabugira tumva rero Kiniga amazi, inzoga ugiye kuyisoma ukavuga ngo ntikwiye Rwanyonga, nasanga ari mu kwenga kwica. Rwanyonga tumva rero Kiniga amazi mwana wa mama, buriya agasozi kagusabye amaraso ntuyakarenza kirazira. Ati njye ndabona urupfu rugiye kuzakubona, kuko inzoga ugiye kuyisoma ugasanga itanguye kandi utayihakanira shobuja, maze ugakanja amanywa ukavuga ngo irangwiye. Ati nanjye naza ngasanga itanguye, ndakurahira data muga bwa mbere se yewe. Kiniga amazi yari hagati nk'ururimi, ashaka uko abigenza biramuyobeye. Kiniga amazi inzoga aremera yisoma, asanga ntiyayemerera Rwanyonga kandi ntiyayihakanira Rwabugiri, arakomeza arisomera ntiyasoma. Ntabwo yasomye nka Rwanyonga, ariko yakomeje gusoma kuko nawe yari umusomyi mu basomyi. Arasoma akabindi aragacubanyije, yemwe akarengeje mu bugenyo, aragatirimuye akagejeje mu mabondo. Rwabugira ati mbe Kiniga amazi kutakomye n'ibiti. Kiniga amazi ati nyir'ingoma, kumva inzoga ni ukwitonda, reka numva nitonze ndababwira ewe. Aturabizi nyir'ingoma, iyo umugore atetse ibiryo bitarashya kandi atari yabyumva ko bikoze umunyu, ntashobora kubyereka abagabo. Inzoga rero nayo reka nyumve nitonze ndababwira ati yewe Rwabugiri. Yarakomeje arisomera ntiyakoma, abarebye kuyisha akabindi aragateruye, yagateretse mu muryango, atemwe bana ba Musindi na Kibanda, muze musome ntimusubira, ejo mutagira ngo narariye sinabegera n'abakobwa. Inzoga baraje barayinywa barayimara, maze Kiniga amazi agarura akabindi ati cyakora niba ari akari mutumye akiziritse ku muhoro, kamwe gasiga kawuciye. Ati inzoga nasanze nkwiye ndayinywa ndayimara, ntiyari ikwiye Rwanyonga kandi nawe Rwabugiri ntiyari igukwiye, muri mwe ntawe uri bunyice. Rwanyonga ntunyice utumvishe ko inzoga yari mbi, nawe Rwabugiri ntunyice utumvishe ko yari nziza. Ati nasanze nkwiye ndayinywa ndayimara, hasigaye nibanza n'indi nzoga mbumvire ndababwira. Maze uwatangaga inzoga w'umunyagikari yamenye ko yatanze inzoga mbahindura urutoki. Bazanye inzoga nziza y'umuzigizigi w'umuzigaryinyo, imwe izavugisha umugamagambure, yari nk'ubuki bumaze iminsi 8 ku rusenge. Yaraje Kiniga amazi cya Sebatenda arayisoma, ageze ngo arasoma yumva ikuye umutsi wa mugika n'imanukanye mu ruti rw'umugongo, ifashe ino rinini ry'ikirenge. Yarababwiye ati ni inzoga Rwanyonga kandi ni inzoga si yewe Rwabugiri. Rwabugira ategeka ko bazana umuheha mwiza baruvuna abataka bagashira muri iyo nzoga, nawe yari yarawukwiye igisaka cya Nkunguru na Munyaga wari mu duhagiro duke. Rwanyonga araza umuseke awukuramo arawuvuna, awurenza urugo, afata umuhoro aza mu rusasa rwakuze rukunze, akindura ingingo y'umugana arayizana. Ati Rwabugiri rero iwacu twarihaye ntitwagerewe, umuseke wacu dusomesha n'uyu. Rwabugira ati nta kibazo Rwanyonga, ati ngaho rero amatamana yawe niba ushoboye kuwushomesha soma. Arayegeye Rwanyonga, yegeye inzoga aca bugufi Rwanyonga ashoyemo umuseke arasoma, agiye gukura umusa wa mbere akabindi kati bombori bombori. Ati mva inzoga Rwabugiye umugabo adahaza arongeza. Rwabugira terega Rwanyonga burya uri igitangaza. Rwanyonga ati mbe burya wandebaga ukagira ngo ndagafu kivugwa rimwe, aterega sinorosha ahubwo ndakomeye nk'icuma cy'inyundo. Rwabugira ati mbe wumva wumvishe undi ati numvishe databuja ngwese ubwo mvishe ngize ngo iki ugize ngo nizane kanywa ziterurwa n'abasore bane. Inzoga barayizanye barayitereka arayisoma Rwanyonga agiye gukura umusa wa mbere akabindi kati bombori bombori. Rwanyonga rero inzoga yarayimazemo Rwabugira ati ni ishyano. Rwanyonga turi ishyano ko Rwabugiri kubona ugaburira undi mugabo ibyo kurya yabirya yabimara ukamwita ishyano nkaho wamushimiye, ko wari uzi ko udashobora kubona inzoga zimpagije. Yawe wambwiraga ko ntazo, ko nari ntafite inda nini y'inzoga, ko kwa data muga bwa mbere zabuze abazinywa, ariko nturinde banyita ishyano n'iki se Rwabugiri. Rwabugira terega Rwanyonga yarabonye ko arakaye, ati Rwanyonga mwana wanjye, ati ntabwo ari wowe nita ishyano, ati ahubwo abo nita ishyano nabira kuguha inzoga nje iwanjye ko zihari, iz'ibwami ko zidashira niyo zishize ko bavuga ko zitetse, baguha inzoga ukinywera si yewe Rwanyonga we. Maze Rwanyonga baragiye bazanye kanywa abahizi iterurwa n'abasore 8. Yarayirebye Rwanyonga arayitegereza arayegera arayisoma k'uyu musa wa mbere akabindi katurabeho Rwanyonga. Rwanyonga ati Rwabugira inzoga nibyo twasezeranye yewe. Maze Rwabugira ategeka kuzana akanywa abahizi iterurwa n'abasore 12, ni ukuvuga nk'ingunguru nzima idaciye. Inzoga barayizanye barayitereka, bamaze kuzayiteka arayegera Rwanyonga arayisoma k'uyu musa wa mbere akabindi bagacagashije, aritonda arayisoma k'uyu musa wa kabiri akabindi kati bombori bombori. Ubwo Rwabugira aho yaramaze kumwuzura mu birenge. Maze Rwanyonga arasohotse agiye hanze kwihagarika Nyirakimana muka Rwabugira araza ati Rwabugira nyakugira ingoma shebuja wa Karinga n'inyundo Nyarushara, urakomeje koko Rwanyonga akurusha ubwenge kandi akurusha ubutwara, ari umwana w'umutindi kizira, dore inzoga iteretse hasi ku itaka. Buriya mu nzoga mutabya mwishoka mukayitonga ngo ni ishoka ishokwa n'abagabo ntibayimare, mu nzoga mugashiramo umunanira mukavuga ko ari umunanira igomba kunanira Rwanyonga, mugataba mwifuni iheze mukavuga ngo ni ifuni iheze iheze Rwanyonga. Ati ntiyaza ngayisamo ikica n'uruzizi, naho ubundi uriranga yewe inzoga zose zikumaranye. Maze rero ibyo byose babishizemo vuba Rwanyonga ataraza, yewe umanze n'isazi itarabonye ukuntu babishizemo. Rwanyonga yagiye kugaruka asanga akabindi karuzuye kari kogaboga. Rwabugira ati ngira inzoga Rwanyonga ataregize iwanjye ntizishira. Rwanyonga aterega Rwabugira ntugasuzugura umugabo kandi wamwubashye, kandi burya abantu ni ukubahana, ntawe uturanga atasogongera, banza usomeho karyoheye se Rwabugira. Maze Rwabugiri kuko yarazi ko nta burozi bwica burimo, ari ukunaniza gusa. Inzoga aremera arayisoma, ntiyacika n'uruzi zikabishwa, ariwe wari umaze kuyitonga ibyo byose. Rwanyonga aramubwiye atumva ara Rwabugiri, uretse kwirambira ku mashema atakiriho, burya umugabo kurya no kunywa byamunaniye n'ibindi biba byamunaniye. Ati kunda ngutegeke kandi ngutegekere, reka rero njyewe nje gukuramo niyo nari nsigaranye, maze ngarutse ngusomere inzoga wibaze se Rwabugiri. Yarasatse Rwanyonga, Rwabugiri asigara ari kuvuga ngo nturayisomura akanyabwira kunaniye. Aragiye Rwanyonga aje inyuma y'urugo, asanga igiti cyitwa umuhanga, ahagura ibabi ryacu ararizana, avugutiye muri ya nzoga. Tumva rero wa nzoga we, niba bakugize ishoki ishokwa n'abagabo bakakugira umunanira cyangwa ifuni iheze, ryose bagukozeho nturibye ahubwo ubaye umuhanga. Kunda nguhangamure ni mwene Mugabwa mbere. Yarayisomye Rwanyonga agiye gukura umusa wa mbere, akabindi abagacagashinja kuri wa kabiri, akabindi kati wombori wombori. Rwanyonga ati Rwabugiriwe, ati ndagiye ariko se kandi usigara uvuga ngo wari wahize n'agahungu. Rwabugira ati genda Rwanyonga, ariko kandi wagenda nifuza kugira ngo tuzashyige. Rwanyonga ati Rwabugiri rero igihe cyo kuzahiga nta bagabo bayigira ku busa, nukuza abanza ukanyengera ukandumira nkanywa ngahaga tugahiga. Rwabugira ati nibyo Rwanyonga, genda nzakwengera nzagutumira se Rwanyonga we. Maze Rwanyonga aragiye, ageze mu marembo aracimirana, agaruka atewe Rwabugiri we yewe. Ataho kugira ngo njane umujinya najana uruguma, iyo mihigo tuyihige nta kizambuza kuzayikora, nakoze byinshi biterekeye imihigo nabyigeze binsinda, niyo mihigo nzayitsinda si yewe Rwabugiri. Rwabugira tumva Rwanyonga mwana wa Mugabwa mbere, nta kindi nagira ngo duhigire atari koze kandi Rwanyonga niduhigura byibuka ko mfite ubwoba ko wasomye cyane. Burya mwana wanjye intango zigera kuri enye kuri eshanu katari nge Rwanyonga we. Rwanyonga ati Rwabugiri dore n'inyota wari uyingabije, nuko ndi busange kwa data Mugabwa mbere zabuze abazinywa. Ati ndabizi rero mugira amagambo mukagira n'ayabarenze. Ati ubwo utangiye kungerekamo ubusinzi uri kwibwira ngo wampagije, dore ntacyo warumpaye Rwabugiri, nongere ndigusubiriremo n'inyota wari uyintege. Nuko nsanga kwa data zabuze abazinywa, amaze icyo nkwiyamye Rwabugiri, haragira umuntu uza kugusura mvuye ukavuga ngo inzoga wari ufite zamazwe na Rwanyonga kandi nanjye ntazo nabonye. Ati maze iryo jambo niryumva abo tuzahurira ntihazamera akatsi se Rwabugiri. Rwabugira ati mwana wanjye Rwanyonga ntukabone kwemera ubutwari ngo nawe ukabye Rwanyonga. Ati kuvuga ngo ntiwasomye, ati ubu urugamba rwadutera ingoboka washobora kururwana kandi ukamenya kuyobora ingabo nka mbere se Rwanyonga. Rwanyonga atewe Rwabugiri niba ugira ngo nasinze. Ati fata rero umuheto mfata uwundi tujye ku karubanda kugeranwa. Maze Rwabugira abyemera yishimye ati nicyo ngukundira mwana wanjye, nkunda kutihishana ubutwari. Rwabugira icyari kimushimishije yagiraga ngo bagere ku karubanda, maze amurasa mwice ngo bageranwaga. Rwabugiri yitwariye imyambi eshatu, Rwanyonga atwara umwambi umwe rukumbi. Baragiye bageze ku karubanda, Rwabugira ati mbanza Rwanyonga ati simbanza umwami kirazira, mbanza we mwami nyiri u Rwanda. Maze Rwabugiri akunze kuzatamika arafora ati zibukira Rwanyonga ati Rwabugiri watamitse ndi kukureba. Yarafoye Rwabugiri ashiramo imitongo, ashiramo amahagiro, arafora uruhembe rw'epfo rugiye kuzahoberana n'urwa ruguru. Yarekuye rero umwambi wajya waka umuriro, Rwanyonga hejuru umwambi hejuru ajya hasi, umwambi ujya hasi ajya hirya, umwambi ujya hirya ajya hino, umwambi ujya hino. Yarawitondeye Rwanyonga arawitegereza, uraza arawureba, awutega ikiganza awufatisha urutoki ruhera. Atese Rwabugira urareba ati ngaho nyongereye umugabo adahaza arongeza, n'ubushize narabikubwiye kandi iryo jambo nsanzwe ndikubwira. Maze Rwabugira yongeye gufora umwambi wa kabiri, ashiramo amahagiro kurenza uwa mbere. Yarawurakuye Rwanyonga hejuru umwambi hejuru ajya hasi, umwambi ujya hasi ajya hirya, umwambi ujya hirya agarutse hino, umwambi uragaruka. Yaciye ikibungo umwambi uragica, Rwanyonga arawitondera uraza, ugiye kuzamwegera awutega ikirenge, awufatisha intore ati Rwabugiri nguhegeje mu biganza byanjye no mu birenge. Ati conyongera umwambi wa gatatu nkwereke icumu etonje uvuge impangara ku ngango n'uwo rucogoza inzovu zawugize ikibanga mu kinyaga ndaganda wunanura naraje nkwita ikotaniro ndibushaku narutambukana amara ibitugu by'igurana imigini ry'umuhunda ndifashe ku kigembe nditese barangirana munywesha amazi amata atabaye make mu Rwanda. Icyo gihe mbabwa impundu n'abagore niyeretse abagabo. Maze Rwabugira akunze kuzafora umwambi wa gatatu, mwokagira imana mu Rwanda mwashiramo ibyahe n'ibyahehe. Yarawurekuye waje usumbya amakariyo yari yarashe yose murabyumva. Rwanyonga arawitegereza ugiye kuzamugera imbere, awukubita uruhembe rw'umuheto ugwa imbere, yarawutoragura atewe Rwabugiri. Ati kayite uryiva mu kanwa ka nyirayo, reka nkurashishe uwawe muyo wandashe, kuko nkurashishije uwanjye ntiwagusiga. Rwabugira ati kora ubusa Rwanyonga maze nkurashe gatatu, ndi umwami nyiri u Rwanda sinaguhamya, wowe uteze kumpamya uri umwana w'umutindi. Rwanyonga tugize ngo iki Rwabugiriwe, atugize ngo iki Rwabugiri. Ati mbese ahubwo ni ukumbwiye, ati niba ari ibyo rero itegure, kuko n'imbabazi nari ngiye kukugirira ndazikubye. Yaratamitse Rwanyonga agejeje gatatu, umwambi ni uwa data mugabwa mbere n'umuheto ni uwa sokuru, ugasaba isokuruza asangano niwe murashi. Nge Rwanyonga sinzi kurasa sinzi no gufora singira n'umuheto, maze rero abarashi ntibawuhushe Rwabugiri mwene Rwogera nk'agahindiro kandi bambwe. Yarawurakuye rero umwambi waje waka umuriro, Rwabugira hejuru umwambi hejuru ajya hirya, umwambi ujya hirya ajya hasi, umwambi ujya hasi agarutse hino, umwambi uragaruka. Ubwo bamuramutaga atangiye gutaratamba abyina ari nta mashyi yemwe icyuya kiramurenze. Rwabugira arasimbagurika umwambi wagiye ugana ibirenge, kuko Rwanyonga yari yawubwiye atari ko wa mwambi uratangira akabarore ariyo ntangamuganzanya, ariko ntutange amarira mu gihugu. Yari yawubujije kugana mu cyica, ariko kandi ngo uzagaragaze inkovu. Umwambi wagiye wihita ugiye kuzagera kuri Rwabugiri, ufata ino rinini ry'ikirenge uricamo kabiri, Rwabugira agwa yicaye, Rwanyonga ati terura. Rwabugira ati besha abagabo atariko kandi shahu nteye umusare. Rwanyonga ati Rwabugiri ntimukirarire ngo mwitere amajeki kandi babahamije, wandashe gatatu uwo musore ntiwawunteye, nkurashe rimwe ino rinini riracitse, mbe nongeye byagenda bite si yewe Rwabugiri.